Ngo ariko chéri wa Gahamba. Ngaho nimunyumvire, bamwe bita bazivunira igiti mu jisho. Kuko se musore, ninde ugiye kugusabira? Ni njyewe. Ninde uri buvuge ijambo? Ni njyewe. Ninde uri bugutake se? Ni njyewe. None se nyakujundika ikara mu kanwa we? 99, 100. Mama, ntabwo ariho twibeshye, banza wanzanye hatariho. Iyo mari yiwe. Yo kurinya mu rugo bakakwishyura izaguhire. Ariko rero Izaguhire kabisa. Ubu nkubwe ntafite senkani nakwinyaraho. Ibyo ntiwabimbaza aho wanyara, ibyo birakureba. Sosi y'intoryi. None warya inyama batabaza uhari? Ariko mwenda bizemura umuryango. Tukuroze byagenda bite? Ndagira ngo nyoko azakumbaze. Eh, allo chérie. Urinde? Ngo ndinde? None se ndi kukubaza ngo urinde ari uko nkuzi? Akuzi ko mutagira n'ubwenge, ntabwo uzi umuhungu waraye guterese nijoro niwe uri kwibarishwa ngo ninde? Urahitamo iki? Ukubite ferabeto, ukubite inkoni? Mbese mama, ko ibintu by'inkono atabimbwiye? Ndabikubwiye, ndi nyokorome. Vacances ni iki? Ni ugufasha imirimo ababyeyi. Ufashe imirimo ababyeyi, urafashe inyokorome ko afite abakozi? None se hakuva? Ryama hasi vuba vuba, nyifashisha siporo nicyo ngusabye. Yingiraho, ntabwo nabukora. Ugire neza utagomba. Kinga se nyine. Rikoreye. Ah, rikoreye koko. Usanga wafunguye stock yawe ngo ni umunwa. Allo chérie. Ariko iyo unyita chérie hari n'ivuta ryawe nzi. Hako si ibintu ababyeyi bawe batagukora kugira ngo njye nzabigukorere? Ibyo birakureba. Ah! Yewe allo, allo. Ubabwira gusige kuri kontineri. Muri kontineri. Muri ikimara. None se ko tutajyanye ngo Kandi ndebe akubwira ko ntako bigenda. Wahebye. None se ko ari igihe Wahebye. solide na liquide, njye nkaba mbonye gaze hariya yanditse. Umva rero nkubwire, umva nkubwire, papa zamuranye. Hagiye umureka atagira uko asa. Cyane rwose, ubundi we yarenze kuba igisukari majyane, mwita igisukari gakahwa. Tuza sha, ntabwo nakuvuga se ndakwibagira. Eh, yes baby girl. Eh, nimero zawe none dusimaye, wigisize urarwaye.